mucikwe n'ikiganiro The Women ica kuri TV10 kuwa gatandatu saa mbiri z'umugoroba ndetse na saa moya z'umugoroba. Tukaba twatumiye Fesi umukobwa ufotora ku buryo bw'umwuga. Niki kikwinspira cyane, niki kigutera akabaraga cyane? Inspiration yawe ni ukubona reaction y'abantu niyo mbahaye nabakugereye. Iyo umuntu akubonye urimo uratera ivi, urimo yihengeka, urimo uragwa uzamuka, akenshi bashyiraho igihe kumontera. Ntabwo icyo kibazo mfite birihagije. Navuga ati icyo kibazo nta nubwo nanabitekereza yewe, kuko actually biterwa n'umuntu, biterwa n'uko wiyakira. Iyo ugize amahirwe ukamenya impano ufite uyikoresha, kandi ntiwumve ko akazi gasuzuguritse, nta kazi gasuzuguritse. Urakora kubera iki abakobwa bambara biriya bimeze gukorana irabyirika risa? Ndashaka mwese mumpe ibitekerezo byanyu. Utazi no kubikontoranga ujya kubona umuntu yambaye ipantaro wenda cyarashaje. Don't miss Rwanda-Women Show on TV10, Thursday 7 p.m. and Saturday 8 p.m.